Uzi icyo ashaka. Ngo bimeze bite? Cyane kwa kabisa. Njyewe mwana, ibintu byaranze none burundu burundu. Oya, ntabwo ari we wenyine, natwe twese. Wowe ntubireba se? Noneho njyewe n'imyenda yanshikiyeho, nsigaye ubukene mfite. Mbese muri ibi bihe ibintu bimeze nabi. Oya, ntabwo ari we wenyine, natwe twese. Ndahiga. Ipantaro ni ka kandi kamwe katajya No, kabona. Nibe nawe ni ipantaro. Noneho njyewe do ikabutura, ibikweto bitankwira, n'ibi bikweto nibyo natoraguye. Utu nanjye ni umugiraneza watumpaye. Nari maze iminsi ngendesha ibirenge. Ureba ko tukiri Gusa dushyashya. Avoka y'imbwa imanuka ihiye. Imanuka ihiye cyane. Kandi n'Imana irebera imbwa ntabwo igihumbi. Ntayo. Niyo mpamvu nahise mbona udukweto, ndavuga ati noneho ngize amahirwe mpita ntutora. Gusa mpuye na nyirazo yahita anyica. Nta nubwo ari izawe none. Nkuko ngo nizo natoraguye mu muhanda, maze iminsi ngendesha ibirenge. Avi. Byihorera, Ugomba ubukene kujya buba bumeze wigumira nabi. aho mu banki. Cyane rwose, dore nuko bimeze, iminsi yabaye mibi. Wowe ugiye bite byawe? Mwebwe murahagaze mwana, ntabwo muzi ibyabaye mwana. Wabaye iki se wangu? Erega za dage wala, mwebwe muratanga imfashanyo mwana. Ego, ntabwo nitwajije mwana, ego ko dore wowe wambaye n'ibikabutura. Wahora n'iki se Imfashanyo. nari? Ego ko Maze n'inkweto nizo Harimo natoraguye. harimo ibiki n'ibiki? Ufite amakuru neza? Harimo ipantaro, harimo ishati, harimo imipira. Byabaye. Eh, n'umutindi we. Imipira. Mwebwe muracyari aho ngaho, twagiye mwana. Ndi kugira iki? Twagiye mwana. Ntabwo uzi ibyabaye se nawe? Akantu nk'abatabaye urupfu rwa Yesu kugira ngo bisubire igorogota byakoze. Mwana, ntabwo uzi ibyabaye mwana, tugiye gufata imfashanyo mwana. Imfashanyo ya shamura zikiye Yesu we. Imana itugiriye neza. Urabona amahirwe ukayitesha wowe. Harimo imyenda. Harimo ni imyenda yo, n'ubundi amadeni murayagwije, nta kuntu mutayagira. Adeni wa ni imyenda yo kwambara. Ese ni imyenda yo kwambara? Ariko n'ubundi raba shamura ikwiri, ureba ni ukuri kw'Imana. Umva. Jya mwambara. Harimo ipantaro 25 zifite rasani imwe, urumva? Zose hamwe. Zose hamwe, urumva? Harimo amashati 15 afite ibipesu bibiri. Aya ngo harasaze. Njye ntabwo nayigura. Nta mipira irimo se? Ntabwo imipira itagira amajosi, urumva? Nta n'amashati se? Ifite ukuboko kumwe. Ah, warasaze. Nta masogisi se? Wowe uzi ukuntu ibintu bimeze ma. Yariwe n'imbeba nayo arimo. Wowe turatura tujye kwaka, tujye n'imana, tujye kwaka. Ibyo ngibyo numva ari simple, nanjye nabafasha sha. Twese. Nabafasha sha. Amahirwe yata bose. Njye mfite ishati 50. Uyu mwana mwizeye. Mfite ishati 50. Zose. Zose hamwe zifite ibipesu bine zose. Aho ngaho turunguze. Amashati sinanabara, harimo imyenge 25 gusa. Yonyine. Yonyine yonyine. Eba n'amasogisi yo, mfite amasogisi y'imiguru nka 25. Eba naryo noneho hacitsemo nk'utwenge nka tubiri gusa. Genda hariya ku kagari babizi. Utwenge tubiri, nka tubiri gusa mu mano. Hehe n'ubutindi. Ako kana, ako kana. Ndi guserebura maze nta kintu ndababwira, nta kintu ndababwira. Imfashanyo isize nari nazivuga, reka da. Amakabutura yo noneho, amakabutura 8 hano, imyenda abona muri bake, amakabutura 8, abiri afite imyenge 12 yonyine, ndakeka. Izo ebyiri ni izanjye. Okay, bo irisaniho muri enye harimo Iyo zaba zitarimo harimo lisani. Nta kibazo, ntabwo n'ubundi nari mbyibagiwe n'ubundi. Harimo n'amabogisa. Box zo noneho Nizo nshaka bwa ku munsi kwa kuri hindurira box inshuro eshatu. Box zo sinanabara, ntabwo Ubundi nzizibona. nanjye ndazarezemereye nabi rwose. Izo nibuka harimo nka 40 nakuye mu myenge y'imbeba. Zashize zavuye mu kaba. Ngwiki? Hariho hari izo munadodeshejeho gatatu. Iyi ni imfashanyo nkabonye. Ibyo ngibyo, ibyo bicyoroshye, ibyo biracyoroshye. Amasengeri sinabara, sinagera muri 15. Isengeri zo ni nyinshi. Isengeri ni izanjye. Ko mutangiye kubyigabanya mwigabanya mutaranabona. Turagabana turinganiza, Turinganiza. Ariko se mutuze, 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 ubundi mufite inkweto? Inkweto. Izi nizo natoraguye rwose rwose. Uyu ni uwatumfashije ejo rwose. Mujye mwambara amasayi ku cyangwe cyane. Mureba nk'izi ngizi, mfite nk'izindi nkazo nyinshi cyane ntanabara, ariko zumva zacitse, nazidodeshaho nk'inshuro imwe, nazidodeshaho nk'inshuro 25. Nta kimashumi ngiye nkazambarira. Nta kibazo. Indiyo ni nk'esheshatu gusa. Ahubwo se bose birajya muri iki gikapu nazanye? Aka ngaka ni gatoya. Genda byikorera. Aka ni gatoya kajugunye. Genda. Ndaguha ivarize, ndaguha varize bana. Ngenda guhambira no kubihambira mu mugozi, nkabyikorera ku mutwe. Agosha wowe ufite ni wowe ukwiye n'imfashanyo, kutambaza nk'imfashanyo ukeneye ni iy'indimi z'inkweto, ukeneye ururimi rw'inkweto rwose. Njye rwose Rwose none se njyewe nta gahimbazamusyi wanshyiriraho. Agahimbazamusyi. Ese ubwo twese Ariko wowe agahimbazamusyi. Kandi koko bose uriya n'ubundi yambara inkweto zitagira indimi. Hari karyasiyo mu baze yari ifite ingofero nk'esheshatu z'isogisi zose hatobotse nk'imyenge 8 gusa yonyine. Iyo niyo bonus. Wowe bitewe n'ukuntu mbona ureshya, Kandi urabona ko bitewe n'ukuntu mbona ureshya. Sha, ebana si we ngwikira. Reba akantu nawe kambera. Jewe ndashaka kuba umusitari w'iryose. Reba aka, umva. Aka gasi kuko ninde bakaguha? Aka ngaka uzanagakuye, aka ngaka nagakuye muri za mfashanyo za zindi bari batanze ku Muhima, urumva? None se ko mbona kanahiye, we nongeye kuguha icyanga wa mwana we. Cyokoze wowe ubundi ujya wambara amakoti? Ndayambara nkabyina. Saha ko mbona uryambaye ryagera ku birenge. Bose wambara ikote ukaba nijye uryihera, undi na muremure kandi amakoti arambera rwose. Arakube ubundi uzi bonus ngiye kuguha. Sha, wowe ngukubise robe de nuit kabisa. Iyo ni iyanjye, iyo ni iyanjye. Ako se ko Ariko twumvikane. Ako se ni iyanjye. Iyo ngiyo ni iyanjye. None navuze ngo mwese ni iyanjye. Kanasetsa.